Alleluia. Nichayaha kuvirenge vyawe. Ndetse vyo nitwararitse. Vuga Yesu menye incungomba ko Oh hallelujah. Vuga Yesu menye cyo wifuzaho. Cyo wifuzaho Kristo. No kukuramya no kuguhimba. No kuvuga imirimo yawe Data. Jawe data igihe cyose uvuze ndaruka uvuze uwambereye uwambereye umwizigirwa Yesu vuga Yesu menye cyumba ko Vuga Yesu menye cyumba ko Vuga Yesu Vuga Yesu Vuga Yesu menye cyumba menye icyo ushakaho data menye icyo ushakaho data menye icyo nyifuzaho data menye icyo nkeneyeho menye icyo nkwiriye gukora data menye icyo ngomba gukora ndi hano data ngo menye icyo ngomba gukora menye icyo nyifuzaho Nyemerera uyu mwanya data. Nyemerera uyu mwanya w'umwanya w'ishimwe udashanzwe. Nyemerera akagahe kawe gahe keza. Iyaba nari mfite ibyo. Ntacyo kuguha mfite data. Ese niki naguha? Kubera urukundo nkunda Yesu. Kwibyigiciro byose. Ifeza n'iza. Kwibyo byose biri. Ubiganza byawe iyo nza kubigira nari kubiguhesha iki ubiganza byawe byuzuye amafuti no mu misi yashize nakoze icyaha gikomeye ndakwicisha mbese urumva nkwiriye oh that's a sound ndakwiriye Warungeye urazuka Niwazuka n'inzigo Uzuka n'imbabazi Ngo itegereze Icwa n'isoni z'ibyo nakoze Urambwira uti Nshuti yanjye humura Ngo itegereze Icwa n'isoni z'ibyo nakoze Urambwira uti Oh,
data nyuma yo gupfa warongeye urazuka kandi wazukanye imbabazi nyinshi nyuma yuko upfuye umaze kwitanga ku musaraba i Gorigota wapfuye uzize ibicumuro n'ibyaha byacu ninge wakwicishije nakoze ibiri aba ni wowe upfa sinziba girwa umuntu wakozwe n'isoni ku manywa bakwambitse ubusa sinziba wakozwe n'isoni ku manywa bakwambitse ubusa data sinzibagirwa wa munsi wamanitswe se ninde wundi wari kwemera kwambika ubusa mu ruhame rwa benshi kandi ku bushake bwe ninde wari kwemera kumanikwa akajya ku musaraba ninde wari kwemera gupfira abantu abantu baragoye abantu bararuhije abantu nibaha agaciro ibikwiriye ninde wundi wari kwitanga kubaha uwo mwa akabaha ubuzima bw'akabutanga ninde wari gutanga ubuzima bwe ko wari wubashwe mu ijuru ko mu ijuru waguhaga icyubahiro ko mu ijuru bakuramburiraga amaboko ko ibizima byahoraga byikubita imbere yawe ko abakuru bahoraga bakuramya kwa bakuru 24 bari bakuzengurutse bakuramya ku ibizima bine byakuramyaga ninde wari kwemera gusiga icyubahiro nk'icyo wari ufite akaza mwisa akaza gupfira umwana w'umuntu ugoye akaza gupfira umwana w'umuntu tu akaza gupfira umwana w'umuntu wakoze ikibi ninde wari kwitanga akajya ku musaraba uyu musaraba w'isoni ninde wari kujyaho uyu musaraba ubabaje w'agahinda ninde wari kujyaho ninde wari kwemera gukubitwa za nkoni ninde wari kubyemera ariko uremera uremera ubumbuye igitabo umena ibimenyetso bigifatanije uremera uraza kugira ngo udupfire ninde wundi wajyaga kwemera uwo mubabaro wose ninde wundi wajyaga kwemera ko gahinda kose ariko uritanga Kristo kuzamura icyubahiro kuko nakinda umutima wanjye waguha ese ni ife ese ni zahabu ko ibyo byose biri mu biganza byawe niki twari kuguha niki twari kuguha ku mwana w'umuntu na niki twari kuguha usibye impuhwe zawe n'imbabazi usibye kamere yawe yakira urukundo gusa usibye kamere yawe igira ubuntu gusa amasaha nk'aya igihe nk'iki igicuku nk'iki ninde wundi wari kutugirira ibamba imbabazi z'abana b'abantu se ninde wari kugira impuhwe ngo mu isi no mu ijuru habuze n'umwe wabumbura igitabo ikuzimu nta wajyaga kuboneka ariko ijambo rirambwira ngo intare yo mu muryango wa Yuda gishitsi cya Dawidi unesheje niwe wabumbuye igitabo uyu mwanya twuza uyu munezero uyu mwanya turagenda amahoro yuzuye nta kindi tuyakesha tubikesha ko wagiye ku musaraba i Gorigota tubikesha ko wamennye amaraso tubikesha agakiza waduhaye imitima yawe shiri imbere yayo kororokeye imbere yawe iyi mitima yose data iri imbere y'ubwiza bwawe iyi mitima ya benshi iri imbere y'amaso yawe iyi mitima y'abapapa iyi mitima y'abasore imitima y'abamama imitima y'abakobwa iyi mitima yose iri imbere yawe nta kindi twirata twirata imbabazi zawe nta kindi kitubeshejeho n'imbabazi zawe benshi ntibabifata nk'uko biri ariko ntacyo kuguha bafite niki twaguha imitima ko ariyo yakabaye ikunezeza ko akabaye wishimira imitima yacu ariko imitima yacu myinshi yuzuyemo amaganya imitima yacu myinshi yuzuyemo agahinda ariko wowe imbabazi zawe zihoraho iteka ryose utugirira impuhwe data
icyamiye imitima yose igusonzeye, icyamiye imitima yose ifite inzara n'inyota, icyamiye imitima yose ikararama, icyamiye imitima yose igahugukira kukuzamurira icyubahiro, icyamiye imitima yose, icyamiye imitima yose, iyi mitima yose, imitima yose ikuzura ishimwe. None se twaguha iki kindi? Ntacyo dufite, nta n'icyo twabona. Ese ninde wundi wari kwemera kujya ku musaraba? Ese ninde wundi wari kwemera kumena amaraso ye? Mu bushake bwe hari wibereye mu mutuzo, aho wari uri ari heza. Ijuru ryose ryagushingizaga urudasha, ijuru ryose rikuramya, ijuru ryose ryarakuramyaga Data. Inkoni wakubiswe, inkoni wakubiswe. Kubera urukundo rumunda Yesu, ibyigiciro byose, ikaza n'izahabu byose n'ibyawe, ibyo byose biri mu biganza byawe. Ese ni iki twabona cyo kuguha? Yoza kugira icyo nakiguhesha iki? Ibi biganza byuzuyemo amafuti, ibi biganza byuzuyemo amafuti. Ese ho twagira icyo tuguha twakiguhesha iki? Kuri uwera, kukiranuka, ko nta cyaha ugira, ko nta ntenyo ugira, ko nta byaha bikurangwaho. Ariko isi twuzuyemo y'ibyaha tubamo tugendamo buri munsi, iyo tugira ibyo tuguha byo twari kubiguhesha iki? N'imitima yuzuye amaganya, n'imitima yuzuye agahinda, n'imitima yuzuye ubwiyebe, n'imitima yuzuye intimba, n'iminwa yuzuye amagambo, n'ibiganza byuzuye amafuti. N'iki kindi twari kuguheshira ishimwe turamutse turifite Data? Ariko imbabazi zawe uravuga uti inshuti yanjye, uravuga uti mwana wanjye, uwo wita inshuti, uwo wita ibya, uwo wita, uwo nguwo wita inshuti yawe magara, ibyakubabaje, ibyakubabaje bikaza kugira ngo umwitangire, ibyakubabaje kugira ngo uze kumwitangira. Uwo nguwo wita inshuti ni we watumye ujya ku musaraba, uwo wita inshuti ni we watumye ubambwa. Icyama abantu bakamenya agaciro k'aya maraso, icyama abantu bakamenya agaciro k'uyu musaraba, icyama abantu bakamenya agaciro k'inkoni wakubiswe, icyama abantu bakamenya agaciro k'amacandwe waciwe, icyama abantu bakamenya agaciro k'ikamba wambitswe mu mutwe, icyama abantu bakibuka iminsi wabazwa, iminsi wamaze ubabazwa, icyama abantu bakabiha agaciro. Ninde wundi wakonda, ninde wundi wagenda kure y'urukundo rwawe, ninde wajya kure y'imbabazi za, ese ninde, ninde ko buri wese yakwibuka ineza wamugiriye? Wenda akagarura umutima we, erega imitima ya benshi irataraye. Ariko nyuma yo gupfa warongeye urazuka, kandi wazukanye imbabazi nyinshi. Nta nzigo wazukanye, nta nzigo wazukanye. Abantu benshi turi imbere y'ubwiza bwawe, twamenye agaciro twahawe, twamenye ubuntu twagiriwe, twarisobanukiwe, twamenye neza ko urukundo wadukunze nta nyishyu twarutangaho. Turimo turwicayemo turarugendamo, ibi byose ni wowe waduhamagaye. Nta muntu waduhamagaye, ni wowe waduhamagaye. Abo wahamagaye ukabagirira impuhwe, ukabagirira ibambe, umva amasengesho yabo uyu mwanya, umva gutabaza no gusenga kwabo.
ariko uravuga ngo tugume dusenge kugeza umunsi za ko dukomeze gusenga kugera imperuka haruvuga ngo dukomeze dusenga ntitugatuze mu gusenga ngo ntitukareke gusenga erega ibyo wadusabye ntago bikomeye umutwaro ntago uremereye uyu mutwaro ntugoye ntabwo uremereye ariko benshi bacitse intege benshi baratentebutse benshi bibagiwe iyi neza yawe ese ko benshi bibagiwe ineza yawe ko benshi bibagiwe ineza yawe buri wese natekereze ku neza y'urukundo rw'Imana buri wese natekereze ukuntu Imana yadukunze uwe turi gusenga n'uyu mwanya tekereza ku neza y'Imana tekereza ku rukundo Imana yagukunze twari kuvukira mu byaha tukabikuriramo ntawe ari kubidukiza ninde ari kudukura muvumo w'ibyaha ko tutari ubwoko ko twari abanyamahanga ko twari ingurukira ko twari intabwa ko twari ubwoko bwari buvumye ubwoko Uwiteka atari yarishimiye ariko ngo aricara aravuga ngo urukundo numva mbakunze ngiye kwemera kubacungura ntago nabatsembaho ntago nabatsemba ntago nabatsemba ngiye kubacungura ikora igikorwa cy'urukundo irangije iritanga iraza mu isi yambara umubiri w'umuntu yambara kamero k'umuntu isiga ubwiza yari ifite mu ijuru umuririmbyi aravuga ngo usiga ubwiza wari ufite mu ijuru uza mu isi uza mu isi impamvu uyu munsi muri kwandavura ni uko mudatekereza urukundo rw'Imana uyu munsi bikubabaza n'ibigutera agahinda bikuvuna ni uko udaha agaciro urukundo rw'Imana ngo arangije araza mu isi aradupfira yemera kujya ku musaraba w'isoni baramujoga baramutuka baramucira baramucira baramwanga ariko akomeza umugambi we wo kuducungura arawusohoza hagera ku munsi wo kuzuka arazuka azuka n'imbabazi nyinshi azuka n'impuhwe nyinshi ibuka ibuka icyo gihe ibuka icyo gihe tegereza ku icyo gihe tegereza ku icyo gihe tegereza ku icyo gihe maze wongere kumva urukundo yatugiriye wumva urukundo yadukunze wumva imbabazi yatweretse wumva impuhwe yatweretse ufatanye nanjye umwanya wishimwe aha ya masaha ageze ufatanye nanjye umwanya wishimwe data uratwemereye uratwemereye uyu mwanya ngo tuzamure ishimwe riri mu mitima yacu turakwinginze umva gusenga kwacu umva kwinginga kwacu nta yindi nzara n'inyota dufite imitima yacu irahagizwa n'amashimwe imitima yacu irahagizwa no kwibuka imirimo yawe iyi ni neza yawe data tuzamuye ishimwe ryawe turagushimye data turagushimye kuri umubyeyi urangije gupfura zuka uzuka n'imbabazi nyinshi ugiye kusubira mu ijuru uravuga uti ntago nabasiga nk'ifubyi bana ba niko wateruye amagambo uravuga uti ntago mbasize nk'ifubyi ahubwo nagiye kubategurira aho muzaba aho nzaba niho muzaba aho nzicara niho muzicara sinza nk'umuzabibu mutaraza ariko ubwo ngiye kubategurira aho muzaba nanjye ariho nzaba nzagaruka mbajyane aho nzaba niho muzaba kandi ngo ubwo ngiye simbasize nk'imfubyi yumva urwo rukundo rwose nkubasigiye umwuka wera uravuga uti ubwo ngiye mbasigiye umwuka wera mbasigiye umujyanama ubwo ngiye nkabohereza umujyanama azabana namwe azabigisha
hazaba tsindira kamere iyi kamere yananiranye mwuka w'Imana ari hafi kuri twe kuyitsinda mwuka w'Imana ni ubasha kudutsindira kamere ni ubasha gutsinda ibyananiranye muri twe birakwiriye ko twemerera mwuka w'Imana numufasha twakiriye uyu mufasha naza namara kugera muri wowe azakwigisha hazakuyobora azakugira inama azatsinda ibyananiranye kuri wowe azatsinda ibyananiranye kuri wowe uyu mujyanama naza niwe uzashobora byose uyu mujyanama naza niwe uzatsinda byose byakwizingiyeho niwe uzagushoboresha gukiranuka mujyanama naza uyu mujyanama naza iyo nza kubigira nari kubiguhesha ikintu ibiganza byanjye byuzuyemo amafuti no mu minsi yashize nakoze icyaha gikomeye ndakwicisha ese urumva nyuma yo gupfa warongeye urazuka iwazuka n'inzigo uzuka n'imbabazi ngo mwitegereze nicwa n'isoni z'ibyo nakoze urambwira uti inshuti yanjye humura data ngo mwitegereze nicwa n'isoni z'ibyo nakoze ariko urambwira uti mwana wanjye humura nibutse imbabazi zawe nibutse uko wagiye ku musaraba igorigota nibutse kugira neza kwawe uyu mwanya nzamuye icyubahiro cyawe data uragikwiriye kuko mu isi yose ntawundi uhwanye nawe mu isi yose ntawuhwanye nawe ntawe ari kuboneka mu isi wo kuducungura mu ijuru ntawe ari uhari ariko icyama imitima yose uyu mwanya ikazirikana ineza yawe icyama imitima yose ikazirikana ineza yawe ikibuka kugira neza kwawe ikibuka urukundo wadukunze ikibuka imbabazi watugiriye data ni iki twaguha ko ntacyo dufite ese twakigiraho twakiguhesha iki ko ibiganza byacu byanduye iyo nza kubigira ese iyo nza kubigira ubu nari kubiguhesha iki ku ibiganza byanjye byuzuyemo amafuti no mu minsi yashize ubu twakoze amafuti ese ni ndakwicisha mbese urumva nkwiriye nyuma yo gupfa warongeye urazuka ntiwazuka n'inzigo uzuka n'imbabazi ngo mwitegereze nicwa n'isoni z'ibyo nakoze urambwira uti inshuti yanjye humura ngo mwitegereze nicwa n'isoni z'ibyo nakoze urambwira uti inshuti yanjye humura oh haleluya data ninjye wakwicishije ariko uyu mwanya ndi imbere y'ubwiza bwa imbabazi n'urukundo rwawe nibutse ineza yawe wakwicishije nakoze ibibi aba iwo upfa sinzibagirwa ukuntu wakozwe n'isoni ku manywa bakwambitse ubusa sinzibagirwa
ukuntu wakozwe n'isoni data kandi hari kumanywa ndetse bakwambitse ubusa data ineza tugiriwe twibutse imirimo yawe data ninde wundi wari kwemera kwambika ubusa nyuma yuko uduhaye ubugingo nyuma yuko wemeye kuduha ubugingo data nyuma yuko wemeye kwitanga ku musaraba igorigota ukamena amaraso waturindiye mu isi y'ibibazo uturindira muri isi igoye jambo ryawe rikambwira ngo ukire uruvata narakubonye ukigaragura mu ivata nkukuramo ndagukuza aho ngaho ni wowe wadukuye aho ngaho ni waduteruye turi mu isi itugora nta kindi twabonye cyo kwirata n'urukundo rwawe data n'urukundo rwawe abatari bafite ubuzima wabahaye ubuzima abari babuze ubuzima wabahaye ubuzima abari babuze amamenero wabahaye aho bamenera abari babuze ubuturo wabahaye ubuturo data uyu mwanya turagushima nyuma yo kumena amaraso ukajya ku musaraba igorigota ntago wabonye ko bihagije wagaragaje urukundo rwawe wagaragaje ineza yawe wagaragaje kugira neza kwawe abari imfubyi wabahaye imiryango urukundo niyo kamere yawe Nesa yawe nigiri hezo Mubiganza byawe avame byiza gusa Ineza yawe nigiri hezo Data mubiganza byawe havame ineza gusa Ese ninde utavuga kugira neza kwawe Kumunsi tubona ineza yawe Kumunsi tubona kugira neza kwawe uduhaza kugira neza kwawe uduhaza ubuntu bwinshi busaga ushimwe data turagushimye kuzamura icyubahiro iyi miryango warayireze urayikuza ntiyari ifite kivugira ntiyari ifite kirengera ntawe ari kuyivugira ntawe ari kuyitaho umwanya nawe yari afite ibimubabaje nawe yari afite ibimugoye nawe yari afite ibimuri ku mutwe nawe yari afite ibiri ku mugongo we ntiyajyaga guheka aba bana bose ngo abakuze ariko urangije uritanga ubashyira ku mugongo wawe uraduheka ku mugongo utubeshaho uradukuza udukiza inzara udukiza uburwayi warakoze aka gakiza watanze kakijije ubugingo gakiza n'imibiri gatanga ubuzima data ni ineza yawe yose turimo n'urukundo rwawe turimo n'ukugira neza kwawe data nubwo byinshi bitugora bikatubabaza bikaturusha ariko hari umunsi bizaba bitakitugora turi mu isi waremeye data uraza uratureberera niwe umenya ibyo imitima yacu yifuza niwe umenya ibyo dusonzeye niwe umenya ibyo imitima irarikira warangiza ukamenya ibidukwiriye ukaduha ibifite umumaro ukaturebera ibifite umumaro akari byo uduha data Neza yawe nigiri herezo Mu biganza byawe havamo ibyiza gusa Ineza yawe nigiri herezo Usu ibambe n'urukundo Neza yawe nigiri herezo Mu biganza byawe havamo ibyiza gusa Ineza yawe nigiri herezo
Data warambuye ibiganza byawe turarya. Data warambuye ibiganza byawe turambara. Data warambuye ibiganza byawe tubaho. Data warambuye ibiganza byawe ubuzima bwacu bugenda neza. Data warambuye ibiganza byari byatwizingiye byose bituvaho. Data warambuye ibiganza abantu baraseka. Data warambuye ibiganza imitima ishiramo umubabaro. Data warambuye ibiganza turahakira. Imitima yacu iranezerewe, imitima yacu iguwe neza. Imitima yacu irazamura icyubahiro cyawe. Ese ni iki kindi cyari kuduhumuriza? Nta cyari kuduhumuriza. Kw'ibyo duhura nabyo biratugora, biratuvuna, biraturusha. Indwara ducamo ntizituma duhumeka. Ubukene abantu bacamo ntibutuma bahumeka. Ubushomeri abantu barimo wabuje guhumeka. Imibereho igoye itumye abantu badahumeka. Agahinda abantu bari gucamo gatumye badahumeka. Aka gahinda nta handi bagakomora. Benshi bararira ngo babyaye nabi, kandi ntago babyaye nabi. Abandi bararira ngo bashatse nabi, kandi ntago bashatse nabi. Abandi bararira ngo bavukiye habi, kandi ntago bavukiye habi. Abandi bafite umubabaro waho bakorera ngo bakora akazi kabi. Oya, ntago ari akazi kabi. Abandi uyu munsi barababazwa n'imibereho, barimo barituka, baravuma iminsi bavutseho, baravuma aho bavukiye, baravuma bababyaye. Kandi si cyo kibazo. Iyi si yatangiranye n'umubabaro. Kuva Shitani yamanukira iyi si, yakiriye umubabaro, yakiriye kuruha, yakiriye ibibazo. Ese ninde wanezerewe mu isi? Mu isi ntawe unezerewe. Mwisi ntawe unezerewe. Nutunze amafaranga menshi ararira, afite ibimuvunye, afite ibimugoye. Kubyishyura ntago byakunda. Yaba yishyura akanezererwa, yari kugenda kuvidura banki akishyura kuzura umunezero. Ariko ntago byakunda, kuko ntago yakwishyura umunezero. Ni wowe wenyine utanga amahoro yo mu mutima. Ni wowe tanga umunezero. None si yataba wowe twagakurayo umunezero. Nta kindi kiduhaye kwishima. Nta kindi kiduhaye kugubwa neza. Turi mu isi turababara. Turi mu isi turavunika. Turi mu isi turushwa nayo. Ariko utubwira ijambo ryiza, utubwira ijambo ryiza ngo ubwo ugiye uzagaruka, ngo ubwo ugiye uzagaruka, ngo ubwo ugiye uzagaruka, kandi ubwo uzagaruka uzaza kutujyana. Twihanganire mu isi bene Data, twihanganire mu isi ibibazo, twihanganire mu isi igoye, dukomeze kuyiringira. Iyi Mana yavuganye natwe tuyigirire ikize. Yatubwiye ubugingo buhoraho izabuduha. Izabuduha kuko yaduhaye umwana wayo ngo adupfire. Iyo itubonyeho amaraso itubonaho gukiranuka. Iyo itubonyeho amaraso yayo itubonaho gukiranuka. Nta kindi cyari kutugirira neza. Niki cyari kutuvugira? Amaraso niyo atuvugira. Amaraso niyo abasha kutuvugira. Aya maraso niyo atuvugira. Iyo ataba amaraso, niki cyari kutuvugira? Nacyo. Ntabwo ari umuryango wawe ari kukuvugira. Ntabwo ari bene wanyu bakomeye. Ntabwo ari imiryango yawe ikomeye. Si ababyeyi bawe bakomeye. Ntabwo ari abana bawe. None se ntibakuvurira ahantu hose? Ntibyanze, ntibafite amafaranga usibye aya maraso.
Turasana n'ibyaha mu ntambara turasana n'ibyaha usibye umwami Yesu ko ari we mugaba w'urugamba niwe wenyine ubasha kudukiza urugamba turiho turasana n'ibyaha kugira ngo uryungure atarabutse ugahura n'ibyaha biri imbere biguteze wategereza kubinesha bikakunanira ariko dufite umugaba utugaba imbere ni Kristo turabimukira iyi si ntago ari iwacu ibyino mu isi we ndabihinyuye sigaye nifuza ibyo mu ijuru mfite umutima wifuza ibyo mu ijuru gakondo yanjye iri mu ijuru nicyo kinezeza nzara ibayo nanimirwa ibayo abaho bose abaho saguwe neza gakondo yacu iri mu ijuru ku mana yacu nzara ibayo nimiruho abaho bose baguwe neza nanzaribayo nimiruho abaho bose baguwe neza mwene data umutima urambwira ngo nkubwire ngo humura umutima wanjye uri kumbwira ngo nkubwire ngo humura umwuka uri muri njye urambwira ngo nkubwire ngo humura numva mpamanya n'umwuka kukubwira ngo humura nubwo iyi si kubabaza nubwo iyi si kurusha nubwo iyi si kugora umuririmbyi yaravuze ngo njye n'umukristo nzahora ndiwe naho naterwa n'ibyago hagwa no ku rugamba mfite umugaba n'umwami Yesu ibyo byahura nabyo bikugora ukomeza urwana intambara nziza yo gukiranuka aya maraso niyo yonyine akubara nk'umukiranutsi hatabaye amaraso niki cyakubona ko ukiranutse ibyino mu isi ndabihinyuye nsigaye nifuza ibyo mu ijuru ibyino mu isi ubihinyure ufatanye nanjye kwifuza ibyo mu ijuru umenye ko tuzagira ibyishimo tugezeyo inzara dufite niyo kujya iwacu umubabaro dufite n'uwo kujya iki n'uwo gusiga iby'isi bitubabaza tukajya iwacu uyu mubabaro n'uw'akanya gato mwene data iyi si turayisiga iyi si tugora turayisiga iyi si turayisiga umwanditsi arandika ngo dore isi irashirana no kwifuza kwayo ngo isi izaboneshwa ishyano n'ibigusha abantu byayo nubwo hari ibikugusha bwira umutima wawe uhumure ubwire ibikugusha ngo wabingusha we urabona ishyano n'isi yawe isi irabona n'ishyano no kwifuza kwayo ariko komeza ukiranuke oh haleluya ahora niwe mu bintu byose ngeze kugupfa genda umukristo hora bihamya nawe igihugu cyose cyaseka genda umukristo mu mutima ugaragaza urukundo ukunda Kristo wagupfiriye icyatumye apfa yazize njye genda umukristo umva ubwo buntu nagiriwe narakijijwe ku bwo buntu irate ko wakuwe mu byaha
erega watsinze ibyaha. Aya maraso yonyine yatumye utsinda ibyaha. Nubwo uri ku rugamba ukomeza kurwana, ariko uri umutsinzi, uri umuneshi no kurushaho, uri umunyembaraga no kurushaho, uri umunyembaraga no kurushaho. Ariko menya ko ufite umugaba, uyu mugaba niwe ukubanziriza imbere, uwo ni Kristo, uwo ni Kristo. Yagenda agenze mu isi, yayimazemo imyaka myinshi, yamazemo imyaka irenga 30. Ni mu isi arahazi, aho ngaho ubabariye, ngo ndabiza ahuba, ngo ahuba aho ngaho ku ntebe y'ubwami bwa Shitani, ngo aho ndahazi, ngo nzahu. Ni umunezero mwinshi ko Kristo aza aho tuba. Ariko ni iki kindi cyari kuguha umunezero kufite uburwayi bwakwizingiye? Ni iki kindi cyari kuguha umunezero kuba mwashakanye yakwimye umunezero? Ni iki kindi cyari kuguha umunezero ko abana babyaye bawukwimye? Ni iki kiye cyari kuguha umunezero ko ababyeyi ntaho baguha? Ese ni iki cyari kuguha umunezero kindi ko bosi wawe ntaho yaguhaye? Ni iki cyari kuguha umunezero kindi ko urubyaro rwakubabaje? Ni iki cyari kuguha umunezero ko wavukiye habi? Ni iki kindi cyari kuguha umunezero ko wisanze aho utifuje kuba? Ese ni iki kindi cyari kuguha umunezero ko n'amafaranga uyaririramo? Ni iki cyari kuguha umunezero ntacyo? Iminsi turi mu isi irabaze ni mike, ni mike, ni mike. Ni iki cyari kukunezeza mu isi? Ni iki cyari kukunezeza mu isi? Ni iki kindi cyari kukunezeza? Ariko mva igihumuriza umutima wawe. Hari ikintu gihumuriza umutima wawe. Hari ikintu numva nshaka kukubwira ko cyari gikwiye guhumuriza umutima wawe. Gakondo yawe yonyine niyiguha umunezero. Aho ujya aho ngaho, aho mu ijuru ku Mana yacu, nta nzara ibayo, nta n'imiruho ibayo, abaho bose mwene Data. Oh haleluya, fatanya nanjye kumva ko abaho wawe uguwe neza. Nge ni umukristo, gakondo yanjye iri mu ijuru ku Mana yacu, nta nzara ibayo, animiruho, abaho bose baguwe neza. Genda umukristo, icyo ni kintu gihumuriza umutima wawe. Umva igihumuriza umutima wawe, umva ikikwibagiza inzara, ibyago, gupfusha, kutabyara. Umva ikintu kiguhumuriza. Ukuri kose, maze nitumara gutumirwa tuje mu rupfu, tuzagira ibyishimo bitavugwa, mo bitavugwa. Nzabonirwe ngiye mu ijuru, genda umukristo uko ndi kose, maze ninumirwa ngiye gupfa, nzagira ibyishimo bitavugwa. Umva nkubwize ukuri, umva nkubwize ukuri mwene Data, umva wafatanyije nanjye muri uyu mwanya wo gusenga, umva wowe uri kumwe nanjye muri uyu mwanya, umva wowe uri kumwe nanjye muri aka kanya. Emerera umutima wawe ubwire Data uti, Data, nta kindi na kimwe cyari guhumuriza umutima wanjye. Aho navuye mpunga ibibaho nagiye narabisanze, ni iki cyari guhumuriza umutima wanjye? Iyo ataba aho ndi kujya, iyo ataba gakondo iri ku Mana Data, iyo ataba gakondo wanteguriye, ni iki cyari kumuhumuriza? Tekereza akanya gato. Ese ntiwibuka wa wundi mwari muturanye? Ntiyari umukire, ntiyari atunze, ntiyari atunganiwe? Ese ntiyari aguwe neza? None si iminsi ntiyamushikiye? Ubu ngubu ari hehe? Ubu ari he? None uhumurijwe n'iki?
Yesu humirwe nuko ufite akazi keza. Humirwe nuko ufite urugo rwiza. Humirwe nuko ufite urubyaro rwiza. Humirwe nuko ufite ababyeyi beza. Humirwe se nuko ufite amafaranga. Humirwe nuko ufite inzu nziza se. Oya, oya, ibyo ntago ari bihumuriza mwisi. Ibyo ntago ari bihumuriza mwisi. Umunezero mwisi tuba makanya gato. Niba Imana iduhaye agahe kacu ko kubamo, reka tubemo tunezerewe, ariko twibuke gakondo yacu aho tujya. Ntago amasengesho yacu ari amaganya, ni umunezero. Iyo twibutse imirimo y'Imana ibyo yakoze ku buzima bwacu, turushaho kunezererwa. Biba akarusho dutekereje ko yaduhaye ubugingo buhoraho. Iyo twibutse gakondo tuzabamo, iyo twibutse ururembo tuzaturamo. Ikinanije abantu, ikisha abantu, ikigoye abantu, nuko badaha agaciro kaho bajya. Ariko umuririmbyi arangije araririmba ngo ibyino mu isi ngo nabizinutswe. Uyu muririmbyi yari ageze ahantu hakomeye, yari abonye aho isi yose yamuvuyeho, yari ageze yarabonye ahantu ababyeyi bamutaye, yari abonye aho bageze kumwambika ubusa. Arangije yuzura ibyishimo, yuzura umunezero. Ibuka Sitefano bamutera amabuye, aravuga ati mbonye Imana n'umwana wayo. Ntago yari mu isi, iby'isi yari yabizinutswe, yari yabihaze, yari yahaze umuceri n'ibishyimbo turya, yari yahaze ibyiza twambara, yari yahaze ahantu heza dusohokera, yari yahaze ahantu heza tubyinira, yari yahaze ibyo turya, yari yahaze imodoka nziza tugendamo, yari yahaze aho dutuye heza, yari yabihaze, yabizinutswe. Aravuga ati mbonye Imana n'umwana wayo. Bamutera amabuye, aravuga ati mbonye aho ntashye kwari heza. Bene ibyo byiringiro n'ibikoze isoni, ibyo byiringiro n'ibikoze isoni, kuko uba wamaramaje, uba wamaramaje, uba wamaramaje mwene Data, uba wamaramaje mushiki, uba wamaramaje mubyeyi, uba wamaramaje musore, mugabo, uba wamaramaje mukobwa, uba wamaramaje, uba wamaramaje. Bene ibyo byiringiro ntago bikoze isoni. Hari ahandi uba wiringiye kwinjira, icyamukumva ko hari ahandi tujya, kandi ari heza, ari heza. Iyo mibabaro uhura nayo wayisuzugura, ibyo bibazo uhura nabyo wabisuzugura, ibyo bikubabaza n'abagutuka wabasuzugura, ibyo byose birimo biragukiniraho wabisuzugura, ibyo byose birimo birakwiruka inyuma wabisuzugura. None ninde wo kukwishyurira iryo deni ko bagiye guteza cyamunara kandi kugeze ku muryango? Ninde waguhumuriza kandi cyamunara iri gukomanga? Ninde waguhumuriza kandi banki igeze iwawe? Ninde waguhumuriza kandi mesaje zibaye nyinshi bakubwira ko bazaza ejo? Ninde waguhumuriza kandi iryo deni nta hantu ufite kuryishyura urikura? None se n'umukuraho ibyiringiro, ninde wundi wo kwiringirwa? Ninde wundi wagutabara? Ariko nubwo byose bikubabaza, bibwire ngo hari aho njya, hari aho njya. Ibyino mu isi ndabihinyuye, nsigaye nifuza ibyo mu ijuru. Ibyino mu isi ndabihinyuye, nsigaye nifuza ibyo mu ijuru. None se kubanye n'abakomeye, kuri kumwe n'abakomeye, by'akanya gato, kwari by'agahe gato, kwari by'agahe gato. Ese ahujya, ese ahujya, tekereza ahujya. Ni hehe, ni hehe? Ni gakondo iri mu ijuru, ahataba inzara, ahataba uburwayi. Bwira iyo nzara ngo nubwo ndya ukambabaza, nubwo iyo nzara ikurya. Inzara yaraturiye, ariko Data aratugaburira. Iyo nzara ikurya yibwire ngo ni iminsi mikeya. Aho njya kwa Data nta nzara ibayo,
kandi iminsi yo mwisi ni mikeya ngewe kubwira ibi nzagenda ejo wowe wumva ibuzagenda ejo ese ahujya ni he menya ahujya menya ahujya nezezwa n'ibyo ufite nibitakunyura ukumva ushaka ibindi ubiharanire hari kuvuga uti nubwo ari imihati mvuna yo mwisi haraho njya ni kwa data Gentu Mukristo Dumwimukira Dakomurumwimukira Ibyino mwisi Binyure Gakondo yacu iri mu ijuru ku mana yacu Nanzaribayo yanimiruo Abaho bose baguwe neza Gakondo iri mu ijuru ku mana yacu nta nzara ibayo nta mibabaro ibayo nta miruho ibayo nta bitwangiza mu mutwe bibayo none se nawe urabizi ushize mu mutwe abakwandikira bagushaka bagutesha umutwe ni benshi abakwandikira bakwishyuza abakwandikira bagusuhuza ibyo byose bigiye mu mutwe wawe abakwishyuza amadeni abakwandikira bakubwira ibibazo byo mu muryango abana bakwandikira bakubwira ibibazo bafite abakwandikira bagutwerereza abakwandikira baguhamagara ngo uzubarebe we ntubizi abakwishyuza ibishingwe abakwishyuza ibiki ibintu byose bipakiye mu mutwe wawe ninde waguhumuriza imisoro singana gutyo ninde waguhumuriza kukwe guhumurizwa n'ururembo ujyamo kukwe guhumurizwa na gakondo wumva ujyamo ni iki kindi cyaguhumuriza ko bikubanye byinshi mu mutwe ku mutwe wuzuye byinshi nawe ibyo utekereza ni byinshi ibyo abandi bakubwira ni byinshi ibyo abantu bagusaba ni byinshi ibyo ugomba gutanga ni byinshi ni byinshi abagushaka ni benshi none se kubuze n'umwanya nawe ubwawe wiyitaho ikiguhumuriza ni iki bene data turi gusenga n'uyu mwanya amasengesho yawe uyu mwanya uri gusenga ubwire papa uti papa namenye neza ko uri umubyeyi namenye ko uri mwiza muri byose namenye ko ukiranuka niba wumva ushaka kwegerana n'imana ngo ugira n'ubusabane n'imana yishimira imirimo yashize yibwira uti cya gihe narakubonye cya gihe nabonye ineza yawe cyagiye nabonye ungaburira nari nshonje cyagiye nabonye unyambika nari nambaye ubusa cyagiye nabonye umburanira none se sinabonye urubanza none se abantu ntibari gutsindwa mu manza kandi bafite ukuri none se wagize ngo ninde waguhumuriza ntawaguhumuriza byose ubikore mu gukiranuka naho byagenda hari aho tujya ariko hari umucamanza utabera uwo nguwo wimutura amaganya none se amaganya oya banza ushime banza umugutu ibyandi warabikoze narabibonye nibimvuna mu mutima n'amaganya yanjye urayazi ariko nje imbere yawe ngarutse gushima ngarutse imbere yanje gushima nta mubabaro wo kuntandukanya n'urukundo wanyeretse nta rubanza rwo kunandukanya n'urukundo wanyeretse nta bundi bucamanza buhagarara mu kuri nk'ubwawe umwana w'umuntu yakwibeshya ariko we ntiwibeshya
umburanire, umburanire n'abamburanya, unsindira abampagurukiye, kuko menye neza kwaho njye ari heza. Ibinyitambika menye neza ko mu ntambara zose ndwana, umugabo afite ni wowe, kandi ntujye utsindwa Data, ntujye utsindwa, nicyo cyiza cyawe. Komeza umwiringire, komeza umwiringire. Nyemere umwanya dusengane n'abantu bafite imanza. Numva umutima mpata gusengana n'abantu bafite imanza. Reka ibyawe uyu mwanya nuna, sengera abantu bafite imanza. Niba nawe urufite, senga muri rusange, usengera abantu bafite imanza. Data, ninde waburanira aba bantu? Uyu mumama ko yarushye, uyu mupapa ko agowe, uyu se ko atagira umuvugira, ko atagira shinge na rugero, ninde umuburanira? Ko ari wowe wenyine uzi ukuri kuri mu mutima, waramburaniye ndabibona, uhagarana nanjye ndabibona, nta wari uhari, nta mwana w'umuntu wari uhari, uwo nari niringene wari ushize mu rubanza, urya munsi wahagararanye nanjye, niwo mwanya wo guhagarana n'uyu mumama. Erega n'umupfakazi ninde wamuvugira se? Ku mugabo we nta, ni wowe erega, ni wowe wabivuze ngo uri umugabo w'abapfakazi. Turakwishyuza amagambo wivugiye, hagarana nawe mu rubanza, muburanire, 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 umutsindire. Uyu mugabo yabuze uwamuhagararira, nta mwavoka afite, nta wundi ufite ukuri. Ni wowe uzi ukuri kuri mu mutima kose, ko ni wowe urondoye imitima ukayimenya. Hatabaye imitima, ibimenyetso biragaragara ko yatsinzwe. Ariko se niko kuri ma, niko kuri mubyeyi, niko kuri papa. Ni wowe uzi ukuri kose kuri mu mutima. Hagarana n'uyu muntu uri mu rubanza, ngo ukwishikamijeho ntazakorwa n'isoni, ukwiringiye ntazamwaramwara. Ntago tuvuye mu masezerano, baburanire, baburanire, baburanire mu rubanza. Urabizi ko bari kumuhuguza ibye, ariko se ninde wamuvuganira? Muhagarara iruhande, muvuganire. Dore dosiye barazubitse, baziteshesheje agaciro, ariko nta wundi muntu wo kumuvuganira, ni wowe wenyine. N'abatubwiye kudusengera batwatse ikiguzi ngo tubahe ikiguzi, ariko wowe nta kiguzi watwatse, watugiriye ibambe. Data, ni wowe twishikamijeho, ni wowe duhungiyeho, ni wowe duhanze amaso, tumanitse amaboko imbere yawe, tumanitse amaboko imbere yawe. Abana, abantu baradutsinze, bafite ibimenyetso byabo bifatika, ariko uzi ukuri ni wowe wenyine. Garagaza ukuri kugira ngo utsinde ibiturenganya. Bantu muri mu rubanza, bantu mufite imanza, mumenye neza ko Data wenyine ari ufite ukuri. Wowe niyo ugaragaje ukuri kwawe ntibakwemera, ariko Data wenyine, niwe wenyine ufite ukuri kw'ibintu byose. Azakuburanira, azahagarana nawe, azahagarana nawe, naho abantu batabyemera azahagararana nawe, azahagarana nawe, azahagarana nawe. Humura, tuza umutima, ibyo byose bikubabaza bizarangira. Uwurimo araguhuguza, iminsi yirabaze ni mike, ni mike, ni mike, kandi bazabirya, ni mike. Amenya ubwenge, yamenya kubara iminsi ye, akareka kwiteranya. Gira umutima ukomeye, gira umutima ukomeye, ugende ukomeye, ugende ukomeye, kandi Imana izagushigikira. Akoze papa, akoze kuri umubyeyi, akoze kugira imbabazi nyinshi. Kibaro kibi cyawe, uhagarane nabo, uhagarane n'abari mu manza, uhagarane nabo abafite cyamunara, uhagarane nabo na wundi wundi. Erega bafashe amafaranga bazi ko bazishyura. Erega iyi si ntago yabikunze, ntago yabyemeye, byagenze na
none se ninde wabahumuriza ninde wahagana nabo ntuza agaciro k'iyi nzu none se ntubona agaciro wagiye kuyitangaho none se nibyo bikwiriye nibyo bikwiriye nibyo bikwiriye none se nibyo bikwiriye nibyo bikwiriye hato ni wowe uzi ibikwiriye ibikwiriye biduhera ubuntu nta kiguzi abadusengera batwatse ikiguzi abadusabira batwatse ikiguzi ariko wowe nta kiguzi watwatse imbabazi zawe ni kamere yawe urukundo rwawe ni kamere yawe ubuntu bwawe ni kamere yawe data turakwiyambaje kuko ayo mubyeyi dufite ni wowe tuburanira urakoze urakoze papa icyubahiro kibi cyawe icyubahiro kibi cyawe kandi twakiriye amashimwe twakiriye amashimwe urakoze nk'uko ari amata ngo dusengere abantu batabyara abantu mutabyara aho muri abantu mushaka urubyaro abantu mukeneye urubyaro mudafite urubyaro witekereze inzira bizacamo witekereze uzagusengera kugira ngo bikunde wikwiringira uzakurambikaho ibiganza ngo bikunde hari isaha Imana yagenye ku buzima bwawe nk'uko ari amata kukubwira ngo hari igihe cyawe ngo hari igihe cyawe hari igihe cyawe nk'uko igihe cya Sara cyasohoye nawe hari igihe cyawe witanga ikiguzi kugira ngo bikunde umwuka arambwira ngo nkubuze gutanga ikiguzi nta kiguzi kugira ngo ubyare runaka yatanze iki ugusengera we yatanze iki kiguzi ntabwo impano y'Imana igurwa amafaranga uyu ni umugisha w'Imana itanga ikawushyira mu nda yawe kawushyira mu nda ya kandi twabonye benshi batashye batabyaye barataha bagenda banezere bagenda bashima ntago bagiye batuka Imana ntago bagiye bayirakariye ntago bayirakariye kuko aho tujya ni heza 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 iringire ko igihe kizagera Imana ikaguha umugisha w'umwanda wo mu nda yawe Imana ikaguha umugisha n'uwo mwashakanye wimuka wimubwira nabi wimurakarira wihindura ubuzima bw'urugo kubera ko mutabyaye nk'uko arambwira ngo humura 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 banza unezererwe umwami wawe wakumeneye amaraso numara kumunezererwa wibuke ko yaguhaye urugo abandi ntarwo bafite bigutere kunezererwa wituka Imana mbabara wituka Imana kwivovota no gutuka Imana kwiganyira no gutuka Imana uhakanye imbaraga ze uhakanye ububasha bwe emera kugendera munsi y'ubushake bw'Imana niyo yazibyindi byara yasa ariko igihe kiragerera iziburira byara izera ibyo iyahaye Sara umwana nawe yaguha umwana kandi ukanezererwa ugaye kukagubwa neza tukaza kuguhemba dufite umunezero ukavuga uti cyagiye twarasenganye Imana yumva gusenga kwacu ariko ni igihe cy'Imana ishize ku buzima bwawe ni igihe cyawe kihanganiremo igihe cyo kubyara ni cyiza uzabe waritwaye mu gihe cyawe neza Imana igushoboze Imana ikwambike imbaraga Imana igushoboze Imana ikwambike imbaraga Imana igwe kubitera umugongo Imana ikuzuza umunezero wo kunezererwa papa nusenga wikomeza kwituka oya mubwira uti ndanezerewe nk'iki gihe ndimo ariko menye neza ko hari ikindi gihe uzaza gusimbura iki gihe ndimo
none se kubwiza imana ukuri nukuye kwari ukuvuga ukuri kuri mu mutima wawe none se ukuri dukeneye gutunga mu mutima nukuye kwari ukubwira imana ngo twuzuye umunezero kuko ibyo wakoze birakomeye kuruta ibiri imbere niki imana twifuzaho urakoze papa koze kuri umubyeyi icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo nyemerawe turi gusenga n'uyu mwanya nyemerawe turi gusenga n'uyu mwanya fatanye nange ishimwe dushima imana ko ari umubyeyi dushima imana ko ari umubyeyi ubwira imana ngo uyu mwanya tugiye kuzirikana abarwayi fatakanya kugusengera abarwayi fatakanya umurwayi arwaye hari igihe umutima wagiye kure y'Imana hari igihe umutima wabuzuye amajune n'amaganya hari igihe umutima wabuzuye kwiheba fatanya nange umwanya tuzamura abarwayi nubwo urwaye zirikana undi urwaye nubwo urwaye aho uryamye mu ibyo bitaro hari abanze kubi bagera byaranze amafaranga yabashizeho wowe ubashe kuharyama wowe uryamye mu rugo hari abaryamye mu bitaro wowe uri muzima fatanya nanjye dushima Imana tukima utwamenye ineza yawe turagushimye ko turi bazima ariko data hati turi imbere yawe n'imitima yacu yose data tuje imbere y'ubwiza bwawe tuzirikanya abacu bababajwe n'umubiri tuzirikanya abacu barwaye data turabasengeye kuri uyu mwanya uyu mumama ararwaye uyu mukecuru ararwaye indwara yimaranye imyaka uyu mupapa ararwaye iyi ndwara yimaranye imyaka uyu mukobwa arwaye igifu uyu mukobwa arwaye harabarwaye indwara z'imigongo zanze gukira harabarwaye indwara z'imitsi zanze gukira harabarwaye indwara zo mu nda zabigizeho karande harabarwaye imitwe yanze gukira ariko tuza abo wakijije twamenya abo wakijije dore abatanze amashimwe ku migongo yari barembeje ku mitwe yari hanze gukira ku mitsi yari bagoye mu nda hari haranze ariko waragaragaye uragaragara urakiza nk'uko wakije n'amana ibibembe kandi byaramuvunaga kandi byaramugoraga n'amani niwe wari uzi imvune y'ibibembe bye nubwo yari umuhanga nubwo yari akomeye ariko yari afite indwara yamuzonze dore aba bafite indwara zabazonze nta wundi mutabazi nta wundi murengezi nta wundi muntu n'umwe wabarengera nta wundi muntu n'umwe wabarengera ariko uri umurengezi ubasha kubareberera bagirira imbabazi data bagirira impuhwe abari mu bitaro abari mu ngo data ababuze uburyo bwo kujyayo kwa muganga abagiye ubikanga data ineza yawe data ni wowe wenyine wabasanga ku bisasiro byabo
Ni wowe wenyine wabasanga ku bisasiro byabo ukabagirira neza. Turabasengeye, turabazirikanye uyu mwanya. Abarwaye indwara zidakira ubasha gukiza kanseri, ubasha gukiza sida, ubasha gukiza indwara zigize nabi. Tugafatanya amashimwe nabo. Data nyiringabo Imana, turi imbere y'ubwiza bwawe, twumvire cyareze ugutwi gusenga kwacu, twakiriye kwizera, turizeye umwanya Data, turizeye umwanya Data, turizeye umwanya, twizeye ineza yawe, twizeye ineza yawe. Urakoze Data, urakoze kubwo gukiza abarwayi, urakoze kubwo gukiza abarwayi, urakoze kubwo gukiza abarwayi Data. Icyubahiro kibi cyawe, kunesha kubu kwawe, kukuri umubyeyi, mu izina rya Yesu Kristo. Muntu turi gusengana uyu mwanya, twibuka abantu bose bababaye, ari abari mu nzu z'imbohe, ari abapfakazi, ari imfubyi. Nyemera uyu mwanya nubwo unezerewe, nyemera uyu mwanya nubwo ufite umunezero wawe urimo, ufatanye nanjye kubwira Papa, uyu mupfakazi ntafite kivugira, uyu mupfakazi ntafite kirengera, ongera kwigaragaza mu rugo kuko uri umubyeyi. Menya ko neza ari wowe Papa w'abariya bana, menya neza neza ko ari wowe Papa w'abariya bana. Ni wowe wenyine ubareberera, bakeneye minerivare, ninde wayibaha? Bakeneye ubavugira akabambika, bakeneye ubaha ikintu cyose umwana yifuza ku mubyeyi. Erega twarakubonye utubera Papa, aba bana barifuza kubabera Papa, kandi niko kuri, kuko ni wowe Papa bareba. Aba ba mama bariba ariko ntago bibana kuko bafite umugabo wabo, ni wowe warabyemeye. Ese wakwemera ko urugo rwawe ruburara? Ntago wabyemera. Ariko Data, hagarara mu ijambo ryawe uko warivuze, tuzamura amashimwe. Urakoze. Ibuka baraye ku muhanda, erega nabo bararemwe, ni wowe wenyine ubazi. Bavuganire, bavuganire, nta wundi wabavuganira. Reba uyu mupapa uri wenyine, umugore yamutanye abana, hari igihe bimucanga kenshi, umutima wuzura agahinda, kwihangana bikamunanira. Ariko tera umutima muri wowe kwihangana, kuko nta wundi wamuha kwihangana. Nanjye ubwanjye sinabimuha, simbibashije. Mama wamubyaye cyangwa se wamubyaye ntabibashije, n'abana babana ntibabibasha. Niwe wibuka agahinda umugore yamuteye, uyu mugore yibuka agahinda umugabo yamuteye. Ninde wundi wamuhumuriza akamuha ibyiringiro by'ejo hazaza? Aba bantu bakomeretse mu rukundo, ninde wabahumuriza ko imitima yabaye akahebwe? Bazi ngo nta rukundo rubaho, ariko urukundo rubaho ko rwahereye kuri wowe. Bamaze kwiheba, bamaze kumva ko nta rukundo ruriho, bahumurize, bereke ko urukundo ruhari, bereke ko urukundo ruhari Data. Urwo rukundo rwawe ubakunda, bereke ko ruhari, barusheho kukwira no kwakira urukundo rwawe. Ndeba Nyagasani, ndeba abo ngabo, ndeba aba basohowe mu nzu babirukana, ndeba ukuntu babishyuza babatesha umutwe. None se hari undi wundi wo kubarengera utari wowe, usibye wowe? Urakoze Papa, urakoze. Icyubahiro kibi cyawe, buri umwe wese abona ineza yawe inyura mu maso ye, mu izina rya Yesu Kristo. Aba bashonje ninde wabagaburira? Aba bashonje ntago ari ukwiyiriza, oya barashonje. Aba bambaye ubusa, bambaye ubusa. Aba bacuruza bikanga, bakeneye kubona inyungu. Erega buri wese afite uko umutima ukwifuza.
aba bana n'ubumuga se nuzi imvune yabo mu mutima buzuza umutima unezerewe kandi unyuzwe mu izina rya Yesu nyiringabo urakoze wowe turi gusenga n'uyu mwanya gira umutima wuzuye fatanya nanjye gusengera igihugu kadufata akanya dusengera igihugu cyacu erega igihugu nicyo cyakubyaye erega igihugu nigitera imbere nawe uratera imbere erega igihugu niba gifite amategeko kigenderaho nawe arakureba igihugu gisengere igihugu ijambo ry'Imana ravuga ngo nzaguhera umugisha mu gihugu ntago izaguhera umugisha ishanga ntago Imana izaguhera umugisha w'abandi Imana iravuga ngo nzaguhera umugisha mu gihugu sengera igihugu cyawe gikomeze gutera imbere kibona abatera nkunga bazaza gutera inkunga nawe bazagutera inkunga sengera igihugu kibona umugisha ikaritse yabo n'umugisha ijambo ry'Imana bango nzahagwera umugisha mu mudugudu uwo mudugudu wawutuyemo uwusengere bose nibakira naho wasigaramo wenyine bazakwishyurira mitiwe sengera igihugu usabira umugisha igihugu cyawe tangira gusengera igihugu cyawe nonaha nigitera imbere nawe uzatera imbere ubuyobozi bwose bushyirwaho n'Imana naho umuyobozi yaba gukoshereje musengere wimuvuma wimutuka musengere Imana imuha ubundi bwenge mwagure imuhishurirwa ridasanzwe sengera abayobozi bawe sengera abayobozi mu gihugu sengera abayobozi mu mudugudu sengera abayobozi aho utuye niba hari ukurenganyije wimuvuma nawe n'umuntu musengere ntukamere nk'abapagane b'isi ntukamere nk'abataramenya Imana abo nabo tukwiye kujya tubazamura buri munsi tukabasengera kugira ngo arusheho kumenya Imana wituka umuyobozi wawe naho yakora amafuti angana iki Imana yemeye ko ajyaho ko wowe utagiyeho ngo bagutore ko we batagushizeho uwo bakamushyiraho ni umuyobozi wawe arakuyoboye musengere kunda igihugu cyawe ugisengere ucyature amagambo mazima watura abaterankunga baza ari benshi abantu baza n'umugisha mu gihugu abantu bumva igihugu cyuzuye umugisha bagikunde nibaza kugisura muhure nawe bagusuhuze ubagirireho umugisha umwana wawe azige mu ishuri rikomeye mu iki gihugu amashuri akomeye abe muri iki gihugu ibitaro bikomeye bibe mu iki gihugu uzivuriza hano utagiye kure utagiye imahanga utagiye ishanga ahubwo bazaze mu Rwanda sengera igihugu cyawe kuko ni Imana izaguheramo umugisha kunda igihugu cyawe ugisengere ugisabire umugisha ucemo umugozi mubi wose wazamuka mwuka wose wagambirira kuzamura imigambi mibi ku gihugu ucagagure sengera abayobozi data turi imbere ya tukomeje kuba imbere y'ubwiza bwa tusengeye igihugu tuhabaterankunga b'umugisha uduha abashoramari benshi bashore mu gihugu dukomeze kugira klima nziza abaje mu Rwanda baruhukiremo bakiriremo amasengesho agwire kandi amasengesho mazima nabo bose baze batugana abayobozi bacu ubwe ubaye guhuza mu mudugudu tuteze imbere mu mudugudu dutuyemo makaritsiye dutuyemo uduteze imbere uduha umugisha mu makaritsiye tubikitegererezo cya bose uduha umutima wo gukunda igihugu data
n'abatagikunda bariyo. Oh Data, uwa urukundo rwo gukunda igihugu. Urakoze Data. Umuyobozi w'igihugu turamusengeye. Umuyobozi w'igihugu turamusengeye. Data. Umuyobozi w'igihugu turamusengeye. Umuha ubwenge bwinshi bugwire kuri we. Umugwizeho ubwenge bwinshi, umunezeze n'umuryango we. Umunezeze n'abo akorana muri guverinema. Ubuzuze urukundo rwawe. Ubuzuze ineza yawe. Bakomeze kuzura umunezero mwinshi. Kandi uko umunezero wawe ugenda ugwira, ugenda usaba, usakaba mu bo bayoboye. Data nyiringabo, uri igitangaza. Ndetse n'umutima wanjye urabihamiriza. Imitima yacu irahamya ko twabonye ineza yawe. Iki gihugu rero Data, turifuza abaterankunga b'umugisha. Ahora yicaye Data mu nzego zose z'ibanze. Data nyiringabo, ubagwize mu rukundo no guhuza. Kandi Data nyiringabo, buri wese mu nshingano ze umuhe kugwiza ukuri. Turabasengeye abayobozi bose b'igihugu, bose turabasengeye. Kandi tubateho umugisha wawe. Urakoze kuri umubyeyi, kandi urakoze kuri umunyembabazi. Icyubahiro kibi cyawe, kunesha kubo kwawe, kandi uhereye none ukageza iteka ryose, imitima yacu igucire bugufi. Kandi imitima yacu yuzuze kwizera no kunesha. Urakoze kugize neza. Urakoze kubwo umwanya wose uduhaye wo gusabana nawe. Ibingibi ntabwo ari iby'umunsi umwe, ntabwo ari iby'akanya gato. Data, tukiri mu isi dukomeje ibihe byo gusenga. Tukiri mu isi dukomeje gusenga. Urakoze Data, icyubahiro kibi cyawe, kandi kunesha kubo kwawe. Wakoze ku mwanya wose waduhaye. Wakoze kwemeye gusabana natwe. Abo twabanye bose ubaha umugisha, buri wese unyuze ineza ye. Ineza yawe inyura mu maso ye, kandi uhaze kwifuza ku mutima we, kuko ari ijambo ryawe ribivuga. Urakoze Data, mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo tubyambaje twizeye kubikoze. Tubyambaje twizeye kubikoze. Tuzi neza kubikoze ko mbere ya byose twabanje kukwizera nk'umubyeyi, kandi ubasha gukora byose. Mu izina rya Yesu Kristo nyiringabo. Mu izina rya Yesu Kristo nyiringabo. Urakoze. Urakoze. Amen. Amen. Irindutira byose, kandi ibyo mfite byose nabihawe nawe. Nahinduriwe amateka kubw'amaraso ye. Yesu ahora yicaye ku ntebe y'ubuntu. Ahora yicaye ku ntebe y'ubuntu. Niwe mpora ndirima ngahora nirata. Wasanze nyotewe akamari nyota. Wasanze nyanywe akamera ubugamo. Ahora yicaye ku ntebe y'ubuntu. Nukuri ahora yicaye ku ntebe Chai, kuhere,
ati ahora yicaye. Imana ibahe umugisha, mwakoze mwese abo twabanye mwese, Imana ibahe umugisha, Imana ibanezeze, Imana ibagirire neza, kandi Imana ihaze kwifuza kwanyu, kwifuza kw'imitima yanyu, Imana ibanezeze n'ukuri. So nta yandi magambo yandi menshi twababwira arenze, usibye kuvuga ngo Imana ibahe umugisha ko mwakoze kubana natwe, mwakoze kubana nanjye muri aka gace kose twabanye. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibanezeze. Birumvikana ko mwagize kwitanga gukomeye, ntago ari ibintu byoroshye kuba twagera aya masaha, ariko aya masaha Imana ibahe umugisha. Ndabanezerewe cyane rero, kandi nishimiye ko twagiranye ibihe byiza, kandi ibi byose twagiranye byari by'umunezero, ko twagiranye ibihe byo gusabana na papa. Kuri mikoro rero yari Ikuzo Emmy, birumvikana Imana ibahe umugisha. Niba ushaka kuma message yuko twagiranye ibihe byiza, cyangwa se niba hari icyo Imana yakoze, kandi niba uzi neza ko ufite kwizera, komeze gufatanya nanjye. Nyandikira ka message kuri 0782 60 50 44. 0782 60 50 44. Umbwire icyo Imana ikoze, nicyo nifuza kumbwira, kandi nzi neza ko byanze bikunze hari icyo Imana yagennye ku buzima bwawe, kandi hari icyo iribuze kuguha. Birumvikana rero, amasaha tugezemo ni amasaha benshi baba bananiwe, ni amasaha benshi kubyuka biba byabananiye, abandi ni amasaha kuryama, ni ibintu habira. Ariko aho muri hose nawe umerere, mbabwire ko mbakunda, kandi mbabwire ko igihe cyacu ntawe ugihagarika. Ni Imana yaduhamagaye kugira ngo dukomeze kuba mu muhamagaro. Reka mbabwire ko rero ntago duhagaze, nta nubwo ducogoye, kandi nzi neza ko aho tujya naho tuzagera ni heza, ntago ari ahabi. Aho Imana igambire kutugeza ni heza.